Scovia nguhereyeho abantu bari bategereje kumenya kuko niba EAC cyangwa umuryango Afrika y'Iburasirazuba ingabo za umurasirazuba bwa Kongo kuba izi ngabo zihavuye urabiyesura unarebye uko ibintu byifashe mu burasirazuba bwa Kongo. Icya mbere ni igisobanuro cyo gutsindwa kw'akarere mu kwikemurira ibibazo. Kubera ko ariko nanone ni icyemezo gikwiye kubera ko perezida w'igihugu na guverinoma ye bafite uburenganzira bwo kwemera ko ingabo z'ikindi gihugu cyangwa z'ibindi bihugu ziba ku butaka bwa Kongo mu gihe batabyemeye zigomba kugenda. Kuba zashoboraga kuhaguma byaba ari ku mpamvu z'abandi bantu batarimo leta ya Kongo batarimo n'umuryango w'ibi bihugu bya East Africa. Niyo mpamvu yonyine yashoboraga gutuma bahaguma. Ariko kugeza ubu ibyo bihugu kuba bitatanze andi mabwiriza nkoresha terimiyo nita ngo ni bangira umpatse sinongeraho Matayo ariko ubundi ni bangira umpatse iyo bataravuga ko ibyo bintu biri bube hubahirizwa ibyo abantu bumvikanye uko ntekereza ko ingabo zidashoboka. Ariko ikindi ni no kureba ubundi baramutse bagumyeyo biratanga ikihe gisobanuro cyo kugarura amahoro muri kariya karere. Ubundi bahari usibye ko bari batanze igisa n'agahenge amahoro ubwo yari yabonetse ukurikije aho iminsi yari igeze ntabwo amahoro yari yagarutse. Njyewe nari mu bice byegereye Kibumba ubwo haraswaga ku ngabo za East Africa Region Force ku ishami ry'Abanyakenya rikambitse ku hazwi nka Trois Antennes hirya aho bita za Kanyamahoro. Umusirikare aranapfa wa Kenya ngira ngo iyo sheni y'ingabo n'abandi benshi bahunga aho icyo gice basa nk'aho noneho basatira Goma nari hafi aho. Bisobanura ngo niba rero uwajeje kurinda amahoro arimo kuraswaho n'ubundi abaturage batuye aho bakaba barimo kwicwa impunzi zikomeza kugenda abaturage basahurwa mu by'ukuri basaga nk'aho nubwo bahari usibye ibice nk'ishami ry'Abagande risa nk'aho ryasigaye inyuma inyuma za Bunagana ntizibe zisatiriye ahari ya mitwe yose FDLR Mayimayi n'abandi bihuje usibye ko kugeza ubu icyitwa Mayimayi na Wazalendo ni FRDC nk'uko ejo umukuru w'igihugu yabivugaga Igoma abo bantu ngo yabinjije wa Kongo Tshisekedi ejo yiyamamaza Igoma yavuze ko Wazalendo na Mayimayi bashyizwe mu gisirikare. Oya bakoze n'iteka ibyo byo bimaze igihe yabashimye nk'intwari uraza kubigira hari ukubashima nk'intwari ariko ejo yiyamamaza ejo bundi habyite ejo hashize yiyamamaza yarabivuze kuri stage handi babahagaze abaturage bamwe muri bo baranikanga batangira kubyanga ariko ba Wazalendo nyine n'abandi bene wabo bavuze ingoma barabiserebe. Maitre Gasominari Jean Baptiste, kuvana ingabo za EAC muri kariya gace kaberamo imirwano wowe urabivugaho iki mu gihe n'ubundi Kongo isaba kujya mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba? Kimwe mu bintu abantu bavugaga bishobora kwifasha harimo n'izo mpamvu z'umutekano bari bayihaye amaboko, ariko nyuma y'umwaka umwe gusa ingabo ntabwo Kongo yazishimye kuba zivuyeyo. Rero uraza kubisesengura ute ku cyo Kongo yariteze muri uno muryango? Mu by'ukuri ahubwo kuri njye mbona zaratinze, kuko leta ya Kongo ariyo yarasabye ko izo ngabo ziza ibyo yari zitegerejeho ibyo yakekaga ko zakora ntabwo aribyo byabaye. Ngira ngo murabyibuka zitaraza Perezida Tshisekedi aganira n'abanyamakuru ba TV5 na RFI na France 24 yarababwiye ngo ingabo za Kenya zigiye kuza zinjira muri Kongo kandi zizanyura Bunagana ngo kandi zaza zirwana ngo namwe nimutekereze ikizaba. Ni ukuvuga ngo Perezida Tshisekedi ntabwo yigeze yumva mu by'ukuri icyo ziriya ngabo zije gukora, kuko mandate zaje zifite igihe abakuru b'ibihugu bemezaga yuko zoherezwa hariya kwari uguhagarara hagati y'abarwana hakaboneka agahenge nk'uko Scovia yari abivuze. Noneho muri ako gahenge hakaba ibiganiro bya politiki, noneho bya biganiro bya politiki byagera ku cyifuzwa icyo gihe bigashyirwa mu bikorwa za ngabo zikarebera yuko ibyo bintu bikorwa nk'uko bikwiye. Hanyuma hagira uruhande rushaka kurenga ku masezerano yashyizweho umukono n'impande zo, icyo gihe
zangabo zigakoresha imbaraga ariko ibyo uvuga si byo Kongo ivuga yo iravuga ngo zagomba kurwana ngewe ndimo ndavuga mandate ingabo zahawe nibwo butumwa zahawe n'abase Kongo kuvuga ko zagombye kwa zararwanyiza kambura intwaro yo mbere ngo reka two kubitindaho twabivuze kenshi kuri izi plateau iyo habaga inama y'abakuru b'ibihugu hasohoka gitangazo isanction iyo nama byarabaye Nairobi byarabaye Bujumbura byarabaye Rwanda ariko uko abakuru b'ibihugu bavaga mu nama abayobozi ba Kongo bagerageje gukinisha sabaga ko ritangazo ryabo ritandukanye n'iryatangazo ry'abakuru b'ibihugu rero nta na rimwe abayobozi ba Kongo bigeze bumva kimwe ubutumwa bwa ziriya ngabo ari nayo mpamvu batigeze na rimwe bashima ibyo zakoze nubwo ari byinshi kuko mu by'ukuri nibaza yuko zabangamiye umutwe wa M23 cyane ku buryo ubu ngubu barimo bararwana kugira ngo basubirane ahantu bari barafashe baratakaza abantu baratakaza ibintu abasirikare barakomereka abandi bagapfa ibikoresho bya gisirikare bakoresha batagombye ko babikoresha kuko mu by'ukuri ubu ngubu aho barwana kugira ngo bafate nta hantu bahoranye rero kuvuga ko ziriya ngabo ntacyo zamaze ntabwo ari byo iyo ingabo zije zigafata ahantu hangana kuriya hari harafashwe n'umutwe w'inyeshyamba ukoresheje imbaraga none ubu ngubu bakaba bongera barwana bashaka gukora kandi bazinenga ko ngo zabogamiye kuri M23 zabogamye zite se kandi M23 yarazihaye ahantu yari yarafashe akaba ariho zijya uyu munsi M23 ikaba irwana kugira ngo ihigarure cyane cyane mu gice cyari cyarahawe kontenja y'u Burundi kuko aribo binjije ingabo za leta na wazalendo n'izindi mayimayi zose zirwana zifatanyije na leta John Mugabo ibihugu n'imibanire yabyo nibyo waminujemo cyane cyane kuba izi ngabo za yase zitashye bakavuga bati ntabwo tuvuguruza Kongo twebwe turataha ariko uribuka ko perezida wa Kenya William Ruto yari yavuze ko batazasiga abaturage mu kangaratete urabona koko EAC ibashije kudasiga abaturage mu kangaratete oya biragaragara nyine ko batabishoboye ariko ngira ngo twe no kunareba ngira ngo ibirimo ku ngubu tugaye impamvu bitabonetse ko aribyo biza ariko bizagenda mbere mu kubitiro kuko mbere yuko ibihugu bishoramo imbaraga zibifatika ibintu byari clear ko ntacyo bizageraho byatangiye nabi ntabwo bishobora kurangira neza ibyo byatangiye nabi birangira niki cyatangiye nabi byo kuko na abakuru b'ibihugu barateranye bumvikana ikigiye gukorwa baziha ubutumwa zigomba gukora bashaka n'ubushobozi ntabwo abakuru b'ibihugu ba East Africa bari abayobozi ba Congo ntabwo East Africa iyobora Congo ikibazo cyari gihari kuva ku ikubitiro n'ubushake bukeya bwa leta ya Congo mu gukemura ikibazo cyayo kandi byagaragaye ku ntangiriro twese tubibona abantu bose babibona ariko kubera ko ngira ngo ibihugu nabyo byagomba kugaragaza ko hari icyo byakoze hari ubushake byagize nibwira ko nabo babibonaga ko nta musaruro bizatanga ariko batireka tugerageze dufashe umuvandimwe kubera ko n'umwe muri twe ibyo babikoze nk'inshingano nibwira rero yuko ibyo Ruto yavugaga ibyo yifuza yavugaga ibyifuzo byanze rero kubera yuko ntabwo ibyifuzo bya Ruto ari byo byakemura ikibazo cya Kongo cyakemurwa n'ubuyobozi bwa Kongo Tshisekedi ntihigeze yifuza kuganira ntihigeze yifuza ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma akorana nabo ahanganye nabo ibyo rero ku muntu ubibona mbere wagombaga no kutangiza imbaraga zawe shyira mu byo twashyizemo nk'ibihugu ubwo rero bakagaratete sinibwira yuko baracyafite iminsi yo kukabamo Scovia M23 ziriya ngabo zigitangira kugenda yanditse itangazo ishima ibyo zakoze ngo bashimye ingabo ku rutugo guverinoma yabatumiye yashima kubwira amahanga kwisubiza ibyo yari yarahaye bariya abasirikare ba East Africa ibyo urabibona ute icya mbere izi nyeshyamba zigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo zereke isi n'abaturage ko ari inyangamugayo nicyo kintu cya mbere inyeshyamba yose irwana nacyo ariko ntabwo ari buri nyeshyamba ibishobora
kubishobora ni kimwe ariko burumwe wese aba yubatse ashaka kwerekana impamvu ye yo kurwana no kwerekisa icya mbere cyari gikomeye nuko hagombaga kuba inama z'abakuru b'ibihugu nkuko byabaye yaba Nairobi yaba Bujumbura mbere n'iya kabiri yaba Angola n'ahandi hatandukanye bakavuga M23 nk'inyeshyamba zifite impamvu isa nkaho yo kurwana bakanabasaba gahenge mu gihe mu mahanga agenga isi hatabaho kumvikana n'ibyihebe iyo byateye abantu bashaka imbaraga bakabirwanya wenda bikabazahaza cyangwa bakabyirukana ariko ntabwo habaho kuganira M23 yo kuba yari yasabwe gutanga ibice igakora mu biganza bya general w'ikindi gihugu Nyaga wa Kenya akamubwira ati nyakubaha generali bakamutera isari ibiti bati tuguhaye aho twari dufite abaturage icya mbere babanje izi nyeshyamba zibanje kwimuka mu ntambara yari iri mu nteko mu murwa mukuru wa Congo Kinshasa ndetse no muri sena no muri za event izindi zitandukanye kwitwa umutwe w'iterabwoba kuko bakoze mu kiganza cy'umusirikare w'igihugu isi yose yemera ko ari umusirikare wemewe icyo gihe rero ntabwo umutwe w'iterabwoba ukora mu biganza by'abasirikare ba leta iyo ariyo yose kuko guko kandi n'ingabo za Kongo zari zihari muri iryo hererekanya ni cyane harimo guverineri w'intara yari umusirikare wasimbuwe na General Cirumwami hari n'uwaje ahagarariye ngira ngo uyu hari na Chiko uriye uyobora ingabo zirwanira ku butaka cyari igisobanuro ku nyeshyambiri ya foto bo bayifite nk'ikimenyetso ubundi iriya niyo foto y'urwibutso mureke zazi nimujya mu ifoto zamuvuye mu nama kuba ahagararanye na generali wa leta ahagararanye na generali uyoboye ingabo za East Africa Region Force ari inyeshyamba byamaze kumvikana ko impamvu y'inyeshyamba noneho yumvikanye nubwo batafite ikindi bayikozeho ariko babanje gutera iyo ntambwe ya mbere intambwe ya kabiri yari hari kuri izi nyeshyamba ni ukubona perezida w'iri shyaka ryabo cyangwa uyu mutwe yitabira inama zitandukanye agahura n'umuhuza uwahoze ari perezida Uhuru Kenyatta hanyuma bakajya Angola bugacya nk'uko mu kiganiro giheruka n'abanyamakuru perezida Bisimwa w'izi nyeshyamba yavuze ko yatunguwe no kubona perezida w'u Burundi ari we wohereje ingabo zo kubarasa n'ukuntu bari bavuganye bakanumvikana mu buryo bw'ibanga rukomeye ko bagomba ashaka kuvuga inyeshyamba kuba zarashimaga zo zashakaga kubanza kubatizwa zikaba kuko zari zikeneye kubatizwa cyangwa ni ukuvanaho mu buryo mpuzamahanga n'ubundi ubwo aribwo bwose kubatizwa ni nacyo basabwaga mbere y'ikindi kintu Maitre Gasominari yavuze Jenerali Nyaga wari uyoboye ziriya ngabo za East African Regional Force umunyakenya niwe muntu wabanje kuvuga yuko M23 batagomba kujya sabyinyatara ahantu ariko n'ejo bundi n'ingabo za Uganda nazo zisa n'izashimangiye yuko M23 atari abantu b'ibyihebe ariko abo bose icyo bavugaga nuko babona ko hakwiye kubaho ibiganiro none ntibigaragara yuko ku rundi ruhande M23 muri diplomasi n'uburyo yitwaye muri ikibazo ishobora kuba yaratsinze icy'umutwe Congo ibyo nibyo M23 yongereye amanota yari isanganywe muri diplomasi ku rwego rw'isi ndetse n'urwego rw'akarere kuko urabyibuka yuko no mu biganiro byose byabaga ndetse n'ibiriya byemezo byose byafatwaga ntabwo M23 yari yagihagarariwe ariko igihe ibyemezo byasohokaga M23 yabyubahirizaga nk'uko byari bimeze bivuga ngo yagaragazaga ubushake bwo kwereka amahanga ndetse n'abanyekongo ko yo ishaka amahoro ko iharanira amahoro ibyemezo byose byafashwe itari ihagarariwe mu nama yarabyubahirije bayisabye kuva mu duce yafashe tugahabwa ingabo z'akarere ingabo z'akarere ziraza icyo gihe kihere ubonye ko leta ya Congo yari ihagarariwe na guverineri uriya wagiye uriya witwa Constant Ndima lieutenant general ndetse hari na general major ubu nawe yabaye lieutenant general uriya witwa Chiko Chitambwe wari wagizwe umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka hari ubuyobozi bw'ingabo za East African Community
bigaragara ko bwari uburyo bwo kwereka isi ndetse hari n'abasirikare ba MONUSCO nabo bari baje kureba ko icyo gikorwa cyabaye nabo nibo bahagarariye umuryango mpuzamahanga hariya rero ku rwego rwa diplomasi ni ikintu cyiza M23 yagaragaje yuko ifite ubushake kandi koko hari n'ibindi bikorwa byinshi igenda ikora bigaragaza yuko ifite ubushake bwo hagaruka amahoro ariko nk'uko babivuga nyine itext to tutango ntabwo umuntu ashobora kugarura amahoro ari wenyine mu gihe hari abantu benshi bahanganye mu ntambara icyagaragaye rero leta ya Kongo ntabwo ishaka amahoro muri karagace cyane reka tubivuge umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo uterwa na leta ya Kongo ubwayo yakifuza intambara kubera rero ntabwo aho si impamvu itakwifuza intambara nini kuko basahurira mu nduru iyo hari intambara nibwo bagura intwaro iyo bagura intwaro nibwo babona icyacumi cyangwa icya makumyabiri cy'ayo mafaranga aba yasohotse nibwo bajya bakora iza procurement zidakurikije amategeko kubera ubwihutirwe bw'intambara abantu rero bari aho ngaho bashinzwe gusahura intambara kiza ni uburyo bwiza babonye butuma buzuza amafaranga mu mifuka yabo batitaye kubiba kuko iyo tuvuga mu umutekano muke wundi uterwa ni inyeshyamba ziba zirwana zitafite icyo zirwanira ariko ziteza umutekano muke mu baturage izo nyeshyamba ziri mu burasirazuba bwa Kongo bwose nibo bitwa abazalendo uyu munsi niriya mitwe ishamikiye ku moko ahatuye bavuga yuko ngo bashinzwe kwirinda nyamara ntibashobore kugaragaza ngo birinda nde kuko nibo bateza umutekano mu cy'abandi nibo bica abandi nibo bamenesha abandi bantu ariko abo bantu bahabwa intwaro na leta abo bantu bafashwa na leta haba kuvurwa ibintu byose rero umuntu ufite uruhare ku rugero rwa 95 n'ibice bitanu ku ijana n'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ni leta ya Kongo ni nayo idashaka yuko uwo mutekano muke ukemuka kubera ko uwo mutekano iyo iwufitemo inyungu baba abanyapolitike batorwa muri buriya buryo bakajya mu nteko guhemba 50, 21 biterwa n'aho y'amadolari ku kwezi biterwa n'aho abadepite basanzwe bahemba 21 iyo rero ashobora kubona ya mitwe ituma atorwa ahantu nta wundi muntu wahagera ntashobora kwifuza ko ahantu hazagaruka amahoro abandi baba bacukura amabuye birirwa barega abandi ngo barayasahura nyamara nibo bonyine babikora kandi biragaragara yuko bimaze kubageza kure nibo bafinansa iriya mitwe y'iterabwoba iyo uzarebe kuva iriya ntambara yatangira yo muri burasirazuba bwa Kongo ndavugiye M23 ejo bundi twese turabizi yuko umutekano muke watangiye hariya kuva igihe FDLR yahagiriye n'igihe ihabwa intwaro n'igihe ihabwa imyitozo n'ibindi ariko mwari mwumva na rimwe muri discours officiel za leta ya Congo haba perezida yaba premier ministre yaba minisitiri w'ingabo bavuga FDLR niyo baba ari abana beza nk'uko bo babivuga ibyo ari byo byose ni umutwe witwaje intwaro nk'ubu ngubu ikibazo ubona gihari gikomeye ni ukubera ko babirukanye muri iriya shyamba bacagamo amakara babazamo imbaho aho bakura izo za miliyoni zishobora gutuma bakora ibyo bikorwa uyu munsi induru irimo ubona irimo ivuzwa ni uko iryo shyamba baribirukanyemo ngira ngo ku bantu bagenda mu mujyi wa Goma nka Scovia arabizi ujye gutara aya makuru ubu ngubu umufuka w'amakara uri hagati y'amadolari 80 n'amadolari 100 ni ukuvuga ngo uwashoboye kumenteyininga iyi status kuko kibumba mu gihe cy'amezi atandatu yonyine abariya abantu bose bateze umutekano muke baba bategereje kubaza abatagifite ubushobozi John Mugabo hari abatekereza yuko Tshisekedi ashobora kuba yungukiye mu kuba asezereye ingabo za umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba bikaba byamwongerera icyizere mu baturage mu gihe n'ibikorwa byo kwiyamamaza bikomeje ariko abandi ku rundi ruhande bakavuga yuko bishobora kuba byaramugaragaje nabi mu ruhando rwa bagenzi be ba Afurika y'Iburasirazuba ibyo urabibona ute niko bimeze n'iyo nyungu y'abaturage sinzi ijanisha bayikoreraho kuko niba abantu babivuga bakurikirana ibibera hariya ntabwo Tshisekedi ni abahe baturage se ahubwo kuko ni uruhe rwego rw'abaturage yungutse ni abaturage badashaka amahoro ni abaturage bashaka guhora mu nduru nk'izo bafite ni abambari be gusa nyine ubwo ngubwo ariko ku bijyanye na n'uruhando mpuzamahanga ataye agaciro kubera yuko ntazi icyo ashaka icya mbere ntazi icyo ashaka
yafasha abakuru b'ihugu bashyira mu bintu atarimo ubwe bakora uko bakwiye gukora baranyura nabisenye aho ngaho ugaragara nk'umuntu utari serious kandi koko niko bimeze no hanze tuve mu karere no hanze kubera urwisi uhita ubona yuko ari wa mwana murizi nyine udakora utozi kubera yuko w'ubwe nka perezida afite ikinyoma yubakiyeho arimo kubeshyeshya isi n'abaturage ibyo rero ntabwo biramba ibyo nta ibintu bitaramba niyo yaba yabonye yabikoresheje nk'iturufu kugira ngo abone abamutora nta burambe buhari ntubaho muri icyo kinyoma igihe kinini buri kinyoma ntabwo kigutwara ngo kikugeze kure ibyo rero baramwize bagenzi be ni nacyo turimo ngira ngo ni nacyo kivuye muri ibi bintu gifatika bagenzi be baramwize arigaragaje aramenyekanye ubwo nta wundi azongera gutwarira umwanya igihe cyose yumvise ko kandi ikindi waba uzi inkuru y'umwana murizi wa wundi avuga ngo isegeje kuntwarire kuntwara bagenda bagasanga nta yazi noneho yaza ari nyayo urategereza ko bimera bishobora kumera gutyo biragoye aciye bagenzi be intege ku rwego rukomeye cyane arabadesivi igihugu akarere ariko bagenzi be uvuga ninde ko bishoboka ko hari abacaga inyuma bagakorana nawe mu bundi buryo bahari bagenzi be bashaka amahoro barahari babishyizemo imbaraga ariko n'iby'akarere ibyo turamenyere ibyo kubeshyana abayobozi b'aka karere hari ukuntu nyine babayeho muri uko gucengana no kubeshyana ariko rero kuba hari umwe cyangwa babiri bari kumwe nawe ntibabuza ko akarere kandi kifuzaga amahoro na cyane ko imipaka buriya imipaka ni ikintu gikomeye cyane iyo hari instability hakurya ufite nawe nibyo nk'amakuru dufite ava cyane cyane nko mu ngabo za Kenya bivuga yuko ziriya ngabo cyane zatereye icyizere ubuyobozi bwa Congo barushaho kubona kiriya gihugu oya yambaye ubusa ariko ni byiza buriya ngo isuka harya ibuye ryagaragaye buriya bifashije bagenzi be kumenya uko bakwiye kumufasha n'uko bakwiye kumufata ibyo rero niwo musaruro uvuye mugaragara ko byahoze uvuga ishusho itazibagirana y'inyeshyamba zisariyutinga general uyoboye ingabo cyangwa n'abandi bayoboye ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ziza muri kariya gace ndetse na Congo urabona iyihe sura noneho yabo basigaye kuko bagiye bagenda mu byiciro inama iherutse guhuza abakuru b'ingabo muri ibi bihugu bavuze ko bazagenda bwa nyuma ari abari ku cyicaro gikuru cya ziriya ngabo uko bagiye batahuka ni nako bigenda muri misiyo nka ziriya noneho urabona iyihe shusho noneho yo guhererekanya hagati y'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba n'iza Afurika y'Amajyepfo ntabwo ntekereza ko hazaba guhererekanya kuko ntabwo bafite mandate imwe cyangwa umurongo umwe mu kuza muri kiriya gihugu ariko nimo navuga ngo kuza haraza kuza bamwe navuga ngo bavuga bati n'ubundi twe turiyo ntacyo tuzatwara ku buryo hashobora no kuza bari bugire ingaruka zikomeye muri aka karere bashobora kwanga kuza mu rwego rwo gukomeza kubaka umubano wabo n'abandi n'abakuru n'ibi bihugu n'ubundi biri muri aka karere buriya hari ukuntu umuntu muri izi ngabo ngira ngo 2013 ababyibuka cyabayeho habayeho kunga biturutse kuri Amerika bijya i Bugande bijya muri Angola birazenguruka bica Kigali bisubira ingo minyeshyamba zisubira inyuma uyu munsi rero Angola kuba iribwo itarasokera aho ngaho ibyo byacagaho hose uvuze n'ibiki n'umuyaga wagendaga n'ibiki byabaga nasaga nk'aho mvuga naganiriye mbwira uwaruzi utaruzi wenda n'ububaje itangazamakuru n'iduca imigani no kuzimiza nta bantu baza kumenya nari ndimo mbwira bari bazi nanjye ndavuze ngo niba babizi ubwo batabizi ntibubarije hari abavutse benshi 2013 nyeshyamba n'ubundi M23 kigeza ziyobowe na Ntaganda zafashe Goma yari inkuru yari iteye ubwoba n'umuhora mbivuga ngo ikosa rikomeye kuva imirwano yatangira umwaka ushize navuze ko ikosa rikomeye mu bintu bizakora ni ukujya Goma ubundi gufata Goma ni uguca ikiraro cy'ibihugu bindi bitandukanye na Kongo n'abanyarwanda nk'umusivire ariko ntabwo mbizi neza niba uri umusivire ubushije ngiye mu kiganiro n'abanyamakuru nakibajije perezida w'izi nyeshyamba nababajije ngo murayitinya cyangwa nta mpamvu ufite
ubwo mu generali w'inyenyerenye aramutse abonye ko bigoye gufata Goma we musivire ariko byamuteza ibyago kuko abayifashe bose barabigize genda kuri janisha nkunda uramwibuka bamubanjije uribu kuko byagenze abamukurikiye barira he ntabwo ntekereza ko uje ku nshuro ya gatatu niba atari ya kane ariko wakongera gukandagira ariko keretse uvuze ngo all things being equal cyangwa se tout chose reste egal pare bigumye uko byahemeza kiragi yenda ibintu byarahindutse cyahindutse kiriho kuko ngira umpata aracyari umwe kandi inyungu z'aba bantu bashaka ngo mu bundi ni ikiraro ntabwo ushobora kumbwira ngo abantu baraza kukurebera uca ikiraro Maître Gasominari nicyo kintu ugiye ntashubije icyo wambajije keretse niba amasaha yawe yarangiye ndabikigaruka Maître Gasominari mu ngabo za Afurika y'Amajyepfo zemeye kuza numvise umuvugizi wa Kiseke davuga harimo Afurika y'Epfo harimo Tanzania na Malawi kubera iki utekereza ko abari bo bemeye kuza abandi babyanze abo bafite ubuhe buzari gutuma ari bo bemera kuza oya ahubwo ngira ngo twabyumvise ku buryenda butandukanye nge nawe icyo bavuze ni uko sekretariya ya SADC ivuga yuko ingabo z'ibyo bihugu zari zisanzwe muri MONUSCO arizo zigomba kuba zigize igice kinini z'ingabo za SAMI DRC so no kuvuga ngo barahita ba withdrawing MONUSCO no kuvuga ngo barashaka ko bava muri force intervention brigade ya MONUSCO bakaba part of SAMI DRC ariko iri ya mission ya SADC izitwa hanyuma bakava muri ibyo bihugu narimvuze bakomoka n'undi muri ibyo bihugu ngo ni ingabo zikomoka muri ibyo bihugu zari ziri muri MONUSCO ariko urabizi ko hari ibihugu byo byavuze ko byo muri Afurika y'Amajyepfo byavuze ko byo nta ngabo hari ibihugu byavuze kategorika ariko bitazohereza ingabo kuko bitabona n'impamvu yo kuzohereza hari n'ibindi biseti ibirenge bitemeye bitananze hari noneho na Angola yavugaga yuko ngo idashobora kuza ngo kubera ko ari umuhuza ariko ngira ngo biragaragara ko nta kihuza kuko nta biganiro bihari ibyo byose biracyari urujijo ariko kubera ko byemejwe bavuze yuko bashaka yuko ziriya ngabo za biriya bihugu zisanzwe ziri muri Congo arizo ziherwaho noneho bakamobilizinga ibihugu bisanzwe bifasha SADC kubona ubushobozi bwo kujya kurinda amahoro mu bindi bihugu muri missions zisanzwe ziri byumvikane ko impamvu ni ukubera ko mu by'ukuri batari babyumvikanaho ntibari bamenye ngo ni abasirikare bangana iki bazaza ntibari bamenye ngo ni ibihe bihugu bizatanga izo ngabo ntibaramenye ahantu amafaranga azatunga izo ngabo azava byose ni ibintu bikiganiro ariko kubera ko byemejwe bakavuga bati hari icyo twahera cyane ko ibihe bisa nk'aho birimo byihuta ariko noneho hakaba n'ikindi kibazo yuko leta ya Kongo ishaka yuko baza bagita barwana ariko bakaba barasanze nuko kurwana bitoroshye nk'uko abantu babitekereza ngira ngo n'abarundi bava i Bujumbura bari bazi yuko bagiye gutembera i Masisi ariko ngira ngo siko byagenze urabona SADC irwana nta erega tuvugishije ukuri ese ubundi nawe yarwana oya tuvugishije ukuri nta muntu n'umwe ushobora kujya mu ntambara itamureba ngo yemere kujya kuyigwamo ariko ibyo siko bibakubwiraga 2013 bayigiyemo ntabwo aribo bakuye Goma icyabaye muri 2013 twese turakiye ibyo bantu yabivuze umubwira yuko azimije kandi mu by'ukuri ntabwo yazimije yabivuze ibi bintu byaravuye Washington ibindi bikava Paris ibindi bikava amabwiriza ayo mabwiriza akaza akanyurikisha sa akavayo akajya Pretoria akajya Kampala akagaruka akanyura Kigali ni diplomasi akagira igomo none se ko ariko bigenda tubigenze niko byagiye ariko 2013 byasigiye abantu amasomo kandi hashize imyaka 10 ibintu byarahindutse ngira ngo urabyibuka n'agasuzuguro bavuganaga icyo gihe babwira buri muntu wese uyu munsi kubera ko atari ko bavugana nuko ibintu byahindutse nyine n'abo bantu rero bavuga yuko bashaka kuza mu ntambara ibyo ari byose mu ntambara ntabwo ari muri picnic bazaba baje kubyina nta sinibaza ko ariho za stage bazaba babateguriye hariya azabazaza barasa banaraswa iyi ntambara metre ifite ishusho itandukanye n'intambara muri rusange ariko ishusho ifite aho itandukanye n'izindi hariho abantu bavuka ku musozi bo ubwabo bafite impamvu yo kuvuga ngo kutarwana kwacu ni ugupfa duhunga nta yandi mahitamo ndashaka ngo wumve aba bantu wumve nk'injangwe wakingiranye mu nzu gukubita
utasize idirishya rikinguye ikikora nuko igomba kurwana nawe igipfa mbere yaba nyiri injangwe cyangwa injangwe ariko kurwana ko muri iyo nzu buri kimwe kirarwana gishaka kubaho niyo ntambara iri hagati yizinye ishyamba n'undi murwanyi wese uje iyo mpamvu rero imeze ityo isa nkaho nta mahitamo izinye ishyamba zifite ntabwo iri ku basirikare ba FRDC abasirikare ba leta ya Congo nyine kuko bose ntibavuka muri kariya gace gufata umusirikare wari uri kuko ariko abazarenda bo barahavuka ariko nituvuga abazarenda mwumve abasivili n'inyeshyamba bahaye intwaro General Murumba se n'umusivili ndeka tuvuga ko te wisaba general Murumba n'umusivili kurusha abandi basivili reka mubwire icyo twibise ku basivili nuvuga ngo nuza kureba ingabo nyinshi zo muri aka kare zo muri mu burasirazuba bwa Congo n'abantu bari mu mitwe y'inyeshyamba noneho leta yabona abaturage bavuga bati inyeshyamba ziratwica bagafata ya nyeshyamba bakayigira umusirikare wa leta nk'uko ejo nyakubahwa perezida Tshisekedi yavuze ati abazarenda mubaye ingabo za leta bagiye bariya abantu nta masomo nta kinyabupfura cya gisirikare bafashe bagiye bazakomeza bibihene bakomeze bakore ibyo abasivili bikoze inyeshyamba bakora hari icyo wenda no kunsubiza ariko reka mbijyanishe no kuvuga ngo ese M23 ntishobora kwiba umugono ibyo bintu byitwa kuza kwa Sadeke kwisuganya no gutakwa ingabo za Afurika y'Iburasirazuba nk'uko nabibona ku kibuga cy'imirwano reka mbivuge nk'umunyamakuru ntaza kubivuga nk'umurwanyi kuko ntari umurwanyi ariko noneho ukurikije uko bubatse navuga ngo uruziga bubatse harabura gato ngo goma imere nk'iri cupa kuko isigarana umunwa umwe ugomba kuba ari ikirere cyangwa amazi ntabwo ari inzira nyabagendwa ubusanzwe mubazi kugenda ni ukuvuga ngo rero kuba barimo bagose goma kuri buriya buryo abafite imiryango yabo bifashije muri goma bakaba baragiye Bukavu abandi bakaba bafite ahandi bagiye kubera ko bavuga bati isaha iriya yose goma ntituzi ikiri buhabe nk'uko abantu bose barinda umutekano wabo izi nyeshyamba zirimo zirakora ibyo harimo ibintu bibiri Sadeke nifata icyemezo cyo kuza hatagumye bariya irasabwa kuzana ibikoresho by'intambara kugira ngo bize ariko nta makuru nabonaga bavuga ngo hari ibyagezigwa mu minsi yashize yaravuzwe ariko abantu barayashatse ntibayabona hari ikibuga cy'indege hari n'umuhanda uva Bukavu ukaza na Sake ukinjira Igoma bakoresheje ubutaka ubu rero uwo muhanda ntuhari hasigaye ikirere kuko amazi kwambutsa ibikoresho by'intambara byorohera uwawe ariko nabonaga n'amatangazo niba ari ukubeshya bavuga ngo M23 ngo yavuze ko ikirere cyari kidakoreshwa impamvu mbivuga icyo batakora ntibabuze indege za gisivili kugwa kuko baba bavogereye amategeko mpuzamahanga yo kubuza abaturage ariko ukurikije aho bari kuko aho ingabo z'abanyakenya zari zikambitse umuntu uraho abuze indege kumanuka kandi babasha gukontrola indege za gisirikare mu gihe bahisemo rero natekereza ko kugariza uriya mujyi harimo uburyo bwo kugira ngo ibikoresho bya gisirikare bizashaka kuzanwa na Sadeke bizagorane turashaka gukora ufata advantage kuri iryo simburana ntekereza ko inyeshyamba idakoresheje ikosa ryakozwe na leta cyangwa uwaje gutabara yaba atari inyeshyamba kuko igihe cyose inyeshyamba irwana ibiri ku ruhande iba ari umunyantege nke kuko diporomasi y'ibihugu bindi bishobora kugana na leta ya Congo ariko byose ntibyemera kuvugana n'inyeshyamba inyeshyamba bazitumaho amakuru barazandikira ntekereza ko aricyo gihari ikindi kintu gisa nkaho cyatanzwe gisobanura kuzenguruka iyo goma byagaragaye ejo bundi ubwo umukandida perezida Tshisekedi yiyamamazaga igoma yari yiyamamazaga akavuga ariko abantu bakamubwira bati inyuma iriya niba abantu mwarabibonye muri stade bavamo barahungaga abaturage bagenda baramutegereje abanza kujya gusura irimbi rishyinguyeho abantu Kanyarucinya icyatumye abantu barigoma barakara ni uko yasuye irimbi rishyinguyeho abantu bashyizeho n'imisaraba nk'ibimenyetso byo gushyingura tubizi twese muri rusange ntasura abaturage barashwe n'abasirikare bamurindaga nicyo gisa nkaho cyazamuye uburakari bati yasuye abantu bazize malariya abandi bazira intambara wenda ntiyasura twe twarashwe n'abasirikare be ibyo byabaye nk'ibiteza umwuka mubi muri stade yo kwiyamamaza ikindi yajya avuga wamwamamazaga kuko abavugaga iringara n'igifaransa hakaza usemura mu giswahili kuko hano si kamere se wasemuraga ego hano yagasemuraga ibye ntabwo yasemuraga noneho akavuga ibye uriya atavuze kubera ko kamere we abaturage bahari yarabazi yababwiraga ibyo bashaka kumva
none yajya avuga ati sekedi kirombongera ngo niyo terme yakoreshaga abandi bakajya bavuga ngo kandidatu bakivugira Katumbi kandidatu bazi Katumbi iyo yari ntuzo rero nayo bwari ubutumwa bukomeye abantu banavuga ko kisekendari burare goma ariko bigeze mu masaha kuze basaba ko hava ibyo rero kuba bifite iyo shusho imeze ityo twavuga ngo uwavuga ngo nyeshyamba nubwo uvuga ngo za profise ariko nyine nyeshyamba igihe cyose iyo zirimo kugutsinda mu kuvuga ngo ziba zirimo gutanga n'izitinya ukurikije ukuntu yahinjiye n'ukuntu byaramayobera no kujya kunyeshyamba muri rusange baba barwanira ukuri baba batarwanira ukuri nyeshyamba bari abantu b'ibisa ni umugabo muri utabatinya waba ufite ikibazo muri izo ngabo za SADC bavuga zishobora kuba zemeye kuza harimo na Tanzania Tanzania itari yohereje ingabo muri izi za Afurika y'Iburasirazuba umuntu ashobora kubyibaza zirahasanzwe cyangwa se ikabisanzwe Afurika isa Afurika iragiye nubwo iri mu miryango ibiri iyo ikaza bo nibwira ko umuntu wese yakwibaza uko abishoboye ariko yagombaga kugaragaza ko iri kumwe n'ibihugu bigenzi byayo byo muri kare karere kandi nta ngabo za kare ya karere zigeze zihari ahantu ku buryo yavuga ko wenda hari undi buryo yigeze participating muri none se niba Tanzania yemera East African Community ikaba yemera n'iby'ingabo zayo zari zaje gukora yakongera igatanga ingabo zije mu bundi butumwa kuko n'umugeze utandukanye ni East African dukanye ariko ibihugu byo ntibitandukanye ariko urumva niba SADC wowe uri mambe wayo isabwe gukora ibi ngibi ntabwo mbikora kubera ko ngo nakoze ibisa n'ibi ngibi mbikoreye hirya hariya oya iyo mandate ubu uburenganzira bwa nihame n'itegeko niko bugomba gukorwa ariko rero nanone nzi ko nabwo nubwo yohereje abasirikare nzi ko ibizi ko nta gisubizo kizava ni kwa kundi niba bene kubwiraga abayobozi b'ibihugu bya Afurika babayeho mu kubeshya no kwiyerutsa kuko sinibwira yuko kurusha abo mu yindi bice by'isi kugeza ubu abacu nibo batari serious cyane kuko uze n'urewe n'ibi no kuba hano uze ibimeze imyaka ingahe cyangwa cyangwa ngo kimaze imyaka ingahe kuko kidakemuka se nubwo habuze ubushobozi bugikemuka ariko se muri Congo hari ibibazo bitarakemuka byonyine na niba ari cyo nibyo muri Ukraine niba irakemuka oya Ukraine ni yeje ubundi Congo imaze imyaka ingahe mu ntambara nka Somalia exactly kandi abaho Perezida dufite ibikoresho dufite ubushobozi tubishatse ariko kuki ikibazo cya Kongo kitigeze kimetre gasominari ibintu byinshi bambwira ko ngo ari diplomasi ngo diplomasi iki niki haba ari diplomasi ibitutsibaho kuko muri zo nta hari ibyo kwiyamamaza kiseke daracaha Katumba gacaha abandi bakandida bagacaha ariko ejo bundi twumvise ibitutsi ntabwo nabyita iby'abashumba sinzi niba hari n'umushumba watukara mwene biriya icyo cyurakibona ute kuri iyo myitwarire y'ibitutsi ibyo ari byose umuntu yavuga ujibona uko yarezwe ukabona ibyo yakoze aho yanyuze ukaba ushobora no kugira urwego gushyiraho niba umukuru w'igihugu gikomeye nka Kongo nk'uko babivuga ashobora kugira imyitwarire nk'iyo nyine ubwo ni ukuvuga ko n'urwo rwego nyine niho bageze ntabwo ushobora kubitandukanya iki ngira ngo turimo turavuga ibintu ariko tukirengagiza iby'ingenzi turimo turavuga yuko icyemezo cy'abakuru b'ibihugu ba East African Community cyashobora kujya gukemura ikibazo cyo muri Kongo ariko tukirengagiza ko abanyekongo ubwabo badafite ubushake bwo gukemura ikibazo cyabo niyo isi yose yahaguruka ikavuga ngo turashaka gukemura ikibazo cya Kongo ntabwo cyakemuka rero umuzi w'ikibazo uri muri Kongo ku banyekongo ni nabo bagombye kugira ubushake bwo gukemura ikibazo noneho ushaka kubafasha akaza ahera aho bagejeje kuko nibura bafite ubushake impamvu mbikubaza ni uko kuva intambara yatangira Kongo yakoze diplomasi imeze nk'iyo guteza ubwega no Rwanda hano bakavuga ati baratwereye ibibazo byabo abandi bantu amagambo perezida wa Kongo arimo akoresha yiyamamaza hari abantu benshi yarakaje gutuka umukuru w'ikindi gihugu ndetse abantu benshi bakagira bavuga bati ntabwo bikwiriye umukuru w'igihugu ibyo ntabwo nyuranyije n'abo bantu mu by'ukuri iri umukuru w'igihugu mu gifaransa tuvuga ko uri au-dessus de la mêlée uba uri urenze ibindi bintu byose uri hejuru y'ibintu byose
ariko iyo urenze urwo rwego ufite kuko kuba president ntabwo ari umwe twe muri Congo tuvuga ko ari institution tuvuga institution president de la republique ntabwo tuvuga ntabwo ari individu ariko iyo akoze ibintu nka biriya bidakorwa kuko abikora erega ntabwo ari byo byonyine ari Bukavu yakoresheje amagambo mabi atuka president Kagame ageze Uvira abwira abo ba mayimayi ababwira yuko ngo bashyizwe mu ngabo z'igihugu ngo kubera ko ngo ingabo z'igihugu cya Congo ngo zabaye infiltrated ngo hari abantu bazicengeye ngo ariko ngo abo bantu ngo bamwe ngo kubera ngo presiyo babashyiraho ngo bagenda bahunga bakajya muri M23 ngo n'abasigaye ngo bazajya bagenda bica umwe umwe babakura mu ngabo ibyo yabivuze ku manywa ngira ngo n'abasirikare bo mu bwoko bw'abatutsi bari muri leta ya Congo bagombye kubifata nk'aho ari warning bagatangira bakirinda ushoboye agashobora gukiza amagara ye kuko perezida yarabivuze yuko azajya agenda akuramo umwe yabivuze ku mugaragaro Scovia ntabwo utekereza ko amagambo y'umukuru nagira ngo ndangize ni akantu kamwe konyine ko perezida Tshisekedi ari we wasabye kwinjiza Congo mu muryango kuva yemererwa ikinjiramo aha amakuru mufite hari ifaranga na rimwe rya contribution yari yashyiramo amakuru dufite nuko ntaryo aha keretse niba byarabaye ejo ntabwo byarabaye kuko mu by'ukuri nashaka kwereka abo bantu abariwo n'uwo muyobozi uwo ari we ku buryo mubonye nge atukana mu ruhame atuka mugenzi we ni ibintu bidashobora gutangaza umuntu uwo ari we wese kuko indero ye niko ingana ubushobozi bwe niko bungana ubwenge bwe niko bungana ndetse n'urwego ariho nuko ngo ukora umeze Scovia arabavuga ko hari imvugo y'urwango yakomeje gukwirakwizwa muri biriya bihugu nubwo muri kiriya gihugu nubwo tunavuga ibyo hari abaturage barimo bicwa bibasirwa kubera ubwoko bwabo noneho byagira amagambo nk'ariya y'umukuru w'igihugu abantu bakavuga yuko bishobora kuba gasomborotsa noneho ibintu bikaba byagiye ese nka buriya abaturage bo mu kindi gihugu nabo barakaye bakavuga bati uradutukira igihugu uradukira perezida uratekereza ko iyo senario yayo imeze ite ntabwo ntekereza ntabwo ndi buyitekereze kuko ntiyaba kubera ko kuba hari ibyo umukuru w'igihugu kimwe yakoze bidakwiye abanyarwanda ntabwo ntekereza ko bari ku rwego rwo kubabazwa n'uko umuntu ngo bareme ibyago bikomoka ku ijambo ryavuzwe n'umuntu kuko amatwi y'abanyarwanda benshi keretse abatoya none nabo wenda abatoya bageze ahari amateka bazi igisobanuro cy'amagambo y'urwango icyo bivuze tuzi igisobanuro cyo gufata umwicanyi ruharwa ku isi ukamuringaniza n'uwahagaritse jenoside hari uwakoze jenoside ku isi yose iyo yibutse umutima ukuka y'abayahudi nanone wamufata ukamuringaniza n'uwahangaritse hari abatekereza rero bakavuga ngo abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside bakunze gukora ibyo bintu ugafata umuntu uhagaritse jenoside ukamutwerera ibyo kubera ko ariyo ngengabitekerezo ufite impamvu ni ukuvuga ngo buri muntu wese aba azi igikomere cy'umutima w'umuntu gufata umuntu wahagaritse jenoside azi ububi bwa jenoside n'igisobanuro cyayo kumufata ukamuringaniza nawe simbi ni bibi mu matwi yacu ni agasuzuguro ku muyobozi abwira mugenzi we ariko sintekereza ko ari impamvu ikomeye ishobora gutuma igihugu kirakara wa mugani w'abantu umujinya ni ibintu ariko kubera ko abaturage amahanga yumva ibyo noneho iyo kanguha urugero ushinzwe ibigo by'iperereza muri Amerika uyu mudamu ubwo yageraga muri Congo akavugana na leta ya Congo yaje n'i Kigali ngira ngo mu ijoro rimwe yarayavugiyeyo hasohotse itangazo risomwa n'umuvugizi w'igisirikare cya Congo niba ntibeshye avuga ko umusirikare wa FARDC uzongera kugaragara akorana na FDLR azabihanirwa byari uburyo bw'uko kiriya cyari igisobanuro cy'uwo musuri icyo yamubwiye hamaze guhanwa bangahe ko bitahagaze ntabwo bari mu muhane kubera ko hejo ubundi habaye igitero cy'ingabo za leta guhora ko hapfuye koroneri wa FDLR uyu mukoroneri yitwa Ruhinda nivugaho imikore protogene bagabye igitero gikomeye kubera ko batakaje umusirikare nigeze ntera urwo ndavuga ngo iminsi yose nagiye gushaka amakuru hariya numvise abasirikare babiri ba FDLR harimo koroneri Ruhinda iyo habaga habaye imirwano iva mu gitondo ikageza nimugoroba abaturage bajyaga bambwira bati bari muri zone ya Ruhinda ntabwo inyeshyamba zihava
undi yari witwaga Captain Noheli ngirango yapfuye ubwo izinyeshyamba zafataga umupaka wa Kabuhanga bwa mbere ngirango n'umwaka ushize. Nuguvuga ngo rero nta wahanwe ariko batanze itangazo nko gutanga wa mugabo wa cyenda nabyutse mvuga mu nkuru mvuga nti ingabo z'u Burundi zaciye i Rwanda ariko ziza siho zaciye kugira ngo batange umugabo wa cyenda tuvuge mu gisubizo n'icyo abantu bizi imibare ngira ngo umugabo wa cyenda muri primaire twese twarawutanze ariko nashaka kuvuga kucyo wabazaga John uvuga uti kuki Tanzania iri butanga abasirikare itaratanze muri South Africa. Tanzania ndagira ngo muri iki kibazo cya hano isa nkaho muri korari buriya hari abantu baririmba ku murongo w'inyuma amajwi yabo ntibabahe mikoro ukaba utakumva amajwi yabo ariko bakaba bari muri korari indirimbo bazizi ariko izo ni korari zidino bamwe izizo mu baporoso twebwe hari n'izi ngizi rero nabo basa nkaho ntibajya bafata uruhande ku buryo ushobora kubona ko bafashe uruhande kandi bashyushye ahubwo wari utangaje ni generali uyobora igihugu cy'u Burundi ndayishimiye kuba yaratanze ingabo zigarura amahoro muri East Africa Region Force agatanga n'iziyabuza nicyo kintu ubundi cyanagoranye gisa nkaho anayoboye East Africa ariko ibyo niwo bisobanura gutyo bo ntago ariko bisobanura ntabwo babihakana njyewe navuganye n'umuvugizi wa guverinoma ya Burundi ndamubaza ko hapfuye major uriya musirikare w'u Burundi wapfuye ni umusirikare mwoheje muri East Africa Region Force ngo dutangire kwibaza ngo izi ngabo ziraraswaho n'ahandi zaragiye kugarura amahoro arambwira ati no kudasubiza guceceka ni igisubizo munyamakuru ejo bundi barimo igisubizo navanyemo n'uko waguye yatari wa East Africa kuko wawe ni umunyakenya wapfuye batanze itangazo b'abasirikare bari muri zone bavuye i Bugande barashweho muri zone yabo n'abantu bavuga ko bataza ari inyeshyamba nabo batanze itangazo i Burundi bapfa nta tangazo batanga bavugaga ku mvugo z'urwango discours de la haine cyangwa se hate speech zirimo zikoreshwa John Mugabo umuntu ashobora kubibona mu buryo bubiri hari nkubise ya bya bindi irabyitarukiriza ntibishobora nanone kugutobera wari uzi yuko wenda ari bwo urimo ubwira abantu discours abantu bashaka kumva bakagera bakagukemanga ariko nka nibaza nti ntibiri mu bigize icyaha ku buryo n'abandi bantu bashobora gukurikirana ibintu nka biri nta wabikurikirana nibyo Maitre Gasuminari yavugaga ureba konte ureba abantu context ku societe uko imeze nta kintu gitangaje cyavuye mu kanwa kuri ya mugabo ku muntu ari wese umuzi umubona uzi Kongo now ntacyo rero bimutobera kuko nubundi asanzwe aba mu bitobiye mu byondo ni kwa kundi nyine wivuruguta mu byo usanzwe ubamo Kongo politike yayo ni iriya ishingiye ku magambo ku munwa kandi uriya mugabo we buriya nyirango metre waranabindusha buriya muri Kongo witwa aba bakinwa iriya ni mentalite kinoise yayo niko bamego mu munwa bavuga ibyo bazi n'ibyo batazi nuko barezwe no ureba buri community igira ukuntu itandukanye buri abantu babaye muri Kinshasa b'abakongomani uzasanga batandukanye n'abandi babaye ariko hari bamwe bamagana biriya bintu John Mugabo yes ntago abakongomani bose ariko badafite igihugu ku mutima badafite ukuri barahari abo rero ntacyo bakora n'ubundi babigayira muri sari wabo bakicekera ariko nta kintu bazahindura kubera yuko politiki amasegonda make John Mugabo twavuze kuri kwitahuka ry'ingabo za East African Community muri Congo niba bitagiye gusubiza ibintu irudubi byo birahura n'amatora ariyo naho isi igana uyu munsi wenda mu masegonda nka 30 wavuga yuko ahazaza hakiriya gihugu urahabona ute hagati y'abarwana M23 na leta nabo bifatanyije ahazaza ni habi kandi nibwira ko umuyobozi wa Kongo yabihisemo abizi asabe ko bizagusiga amahoro gusa kuko nta kindi kintu ubona gishobora guhindura ibintu aho bigeze ubu ngubu gituruka ku buyobozi gituruka muri sisiteme yose muri rusange usanga they are headed for catastrophe kandi ibyo byo rwose nta wuzuye uri bubihagarika Scopia umaze iminsi ukurikirana n'inkuru zo mu nkiko hari ibyo bita imyanzuro metero barabizi neza cyane umwanzuro urabuhe
umwanzuro nuko ukurikije kuba ingabo za East Africa zagiye SADC nayo ikaba isa nkaho igenda buhoro buhoro mukuza bakaba bavuga ko umwaka utaha n'ingabo za MONUSCO zigomba gutaha birasa nkaho basa nkaho amahanga n'ibindi bihugu bivuga ngo mureke duse nkaho twigirayo ubutegetsi bwa Kinshasa buhangane n'uwo bahanganye noneho bazumvikane bishingiye ku mbaraga buri umwe afite. Maître Gasominari kenshi na kenshi ibiganiro nk'ibi hari igihe umuntu aba yashaka kumva ijambo ry'ihumure kuri abo baturage bamaze igihe kirekire bari mu bibazo bicwa bazira ubwoko bwabo bazira inkomoko yabo hari icyizere ubona byibura biturutse muri izo mbaraga abantu bashaka icyizere kirahari kuko nta muntu n'umwe wigeze arwanira ukuri ngo atsindwe mu mateka kuva isi yabo kandi ngira ngo biragaragara urebye ingabo uko zingana zihanganye n'umutwe wa M23 bakaba batarashobora kubatsimbura ngo babambure defense n'imwe ahubwo bakarushaho kugenda batakaza naho bari bafite aribo bateye. Icyizere rero kirahari kandi nibaza yuko hari igihe yenda abantu bajyaga babivuga abandi ntibabyumve cyangwa bakabyumva uko batabivuze ariko kugira ngo kariya gace kabone amahoro kandi ku buryo burambye nuko igihe ubutegetsi buriho muri Congo buzaba butahindutse cyangwa ngo position bufite ibe yahindutse iyindi nzira isigaye nuko umutwe wa M23 ugira imbaraga zihagije zo kurinda aho bafashe ndetse no gufata ahandi hashobora kubabangamira kugira ngo abantu bahatuye bakomeze kugira amahoro n'umudendezo ndetse bashobore gutera imbere kimwe n'abandi bantu bose kuko ndakwanze ntabwo igivamo ndagukunda. Murakoze Maître Gasominari Scovia Mutesi wakoze cyane nakoze n'umugabo mwakoze twagarutse ku itahuka ry'ingabo za muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ziba Iburasirazuba bwa Congo hakinjira iza SADC twabonye yuko n'ubundi kuva umuzi w'ikibazo utaravaho n'ubundi ibibazo bizakomeza biba bya bindi umushoje muvuga yuko nanone iyo warenga igihe kinini ugomba kwishakamo izo mbaraga